Alright, power ani bwo bushobozanga ni Calfan akishekiana na Bruce Melody. Ino ndirimbo gende umufana. Bro, fresh. Yose. Kabisa. Calfan, wawuje moneza na nubura cyabikora neza ubwo nibangari irihe kugira ngo nyine bakorombe bagume bagucina tantebo zitaruha Calfan. Ndirimbo zitajya ziva mu matwi yacu. Ubigenze ute bro? No kuba umunyamabarazi. Ni umukomeye. Anyway, ibanga ntari ndi no gukora akazi kawe neza kandi ngende umwe mu bahanzi bifuza kuzakora indirimbo zizabaho mu myaka yazaza. Ndatekereza umuntu uzajya umenya Kadafi ari n'uzajya mumenyera muri indirimbo akamenya ko Kadafi yari intwari ya Afrika. Yeah. Bivuga ko kensha na kensha abana bacu bazajya bajya kureba akiyasese Kadafi. Eh? Ukadafi ninde nagatete Jimmy arabari baratangiye yo narebe ugasanga agatete Jimmy afite amateka yakoze ariko nta muntu uri kumufata hari utuntu njya nkora nkagira ngo ntabwo abantu babyumvisha ariko maze igiye mbona ibitangaza makuru nabonye n'abakinnyi bakinye amavubi barimo baravuga ati kweri ntago mu kiduha gaciro kandi muri gushaka yuko amavubi azajya muri kandi twagiyemo rimwe ryonyine nyine ni muduhereza agaciro tuze tuganirize bano bana tubabwire ibanga twakoresheje. So ndatekereza rero umwanya nafashe kandi kindirimbo hari icyo yibukije nabo bakinnyi. Calfan nibutsa abantu bazaba bari bagiye icyo gihe nka ba Blaze. Oya njewe ngiye kwako ngiye nkunda umuziki ndakunda byatari rero bituma ahubwo abana nzajya mbabwira nti urumva wenda football ho ndumuswaho ariko nta kibazo ariko umenye twaba yatwibukije tumwaye karibu nibutse ko tugeze tumwaka muri power. Oya ariko iyo twavuze power wagarutse mu rugo tunakikubita abana ibyishimo buri tuba twamwakiriye kabisa. Calfan umuziki ubu ngubu bihagaze gute mu gihe cya COVID-19 ahantu bitoroshye kuba concert yaba ubu muhagaze gute abahanzi usibye ko ntago navuga ngo ibintu bimeze neza ntago bimeze neza pe urareba akenshi ambiance n'amastade n'abakinnyi barahagaze usibye wowe ndaboko bahembwa ariko twebwe nyine n'abakunzi bacu dukorera niyo mpamvu tubasaba ngo mujye ku YouTube channel yacu musubscribinge mujye murebe ibyo bihangano byacu nibura ari agafaranga kazajya kwinjira dukomeze tubaha ibyo bihangano. Calfan YouTube yawe ni iyihe abantu bakurayo abakunzi bawe bakurayo ibihangano? Ni Calfan Govinda Official ari abantu batazi kwandika Calfan ni K na H na A na L na F na A na N Govinda byo ni bisanzwe. Yo kwandika Calfan Rwanda. Hanyuma uri kuvuga mu muziki turi kuvuga Calfan mu muziki ariko nge ndazana Calfan wo muri cinema. Wabyinjiye mu te ibintu sigaye. Bimeze bite wari kuvuga ngo urabona nta concert ziri kuza ariko hari ahindi yo muri kudukubira mu mibare. Okay navuga ku ruhande rw'umuziki ariko ndatekereza ko ibintu bya movie ubundi abantu batamenye Calfan ubundi nabanje gukina muri runana ariko ntaho ndibuze kubijyaho muri details nyinshi ariko ubundi ibintu byo gukina ubundi akenshi no mu buzima busanzwe ngemba muri movie ntabwo turi bukwemerere iki kintu kiratuma tukubaza muri runana ahubwo wakinnye witwa nde kujya abantu noneho banamenye ko Calfan ibintu bya art ari mu sasa mu runana nigeze gukinamo nitwa Pascal ibintu bya pi birankurikirana ariko icyo gihe ntabwo twatinze icyo gihe nakinanaga na ata tuza rero kuza guhagarara muza kwibonera inzira ahubwo mwigira mu bindi mwigira mu bindi hanyuma kugeza kuri ubu sinema waje kwinjira ni umuturanyi mbonera no gushimira Bruce Clapton twahuriye mu runana hari ukuntu mujya gukina hanze mu ntara. So iyo mujya gukina mu ntara rero batoranya abakinnyi so icyo gihe nanjye baranoranye n'amafaranga nakuyeyo ni nayo nakozemo indirimbo bita too much. Calfan urumva ko ibintu amafaranga akora indirimbo Calfan ibintu biramuhira byose mbese ubu niba sinema ari kwirira n'umuziki akarya ubwo urumva ibyo ahubwo ibyo bintu bazabishobozwa n'iki kuva kera muri guma mu runana aracyaje amafaranga urumva ko amafaranga ntabwo arabisobanukiwe cyane. Calfan reka twigendere kuri uno mugoroba hari inkuru nyamukuru ufitiye abakunzi bawe. Inkuru nyamukuru muri lockdown ingo nyinshi zarasenyutse
sinzi niba mwarabimenye kuko no mu bitangazamakuru henshi bavuga ngo ingo zasenyutse ibaza abantu none niyo bari babonye umwanya wo kuganira ibibazo biri familiari ariko menya abantu basigaye bapfa ubusa nk'abana Rero twebwe ntago twagumya kubirebera twese tubabwiye ati sinzahagarara kugukunda yaba mu bibi n'ibyiza so ntago tuzahagarara ariko ubu nibanze gukorana n'abana bagifite impano ataramenyekana ari webwo nifashije Josh a producer izaraho hafi hari ibintu uvuze numva nange ngize amatsiko Kalfane k'ibintu by'urukundo wenda tuve mu bya by'urunana ibintu by'urukundo bihagaze gute ni wenda abataragira ingo byigeze bisenyuka hari abantu bari bafite wenda ba girlfriend ego sibyo ari kurumva iyo topic wowe wari rimbyeho ni hagati y'abantu bashakanye ari n'umuntu bari buri umugabo ariko lockdown gera bibekereje aho sura umugabo gute ma bro oya urabona none ushakanye na Jacobine bro ukaje wohora mu bitaramo sometimes ukaba wibereye muri clubs ukaba uri muri bars ukajya muri match ukatasasita ugasanga akaba ndi kugiye no muri mission ukaba ari cyumweru bro uri gukina mu runana urumva ugasanga sheri yarakubuze ariko lockdown yarababegereje niho kenshi usanga ga telefone so na bitari ngombwa wenda kuri rwa rugo rundi bajyaga mo sometime ibi bintu wowe idea wayimenye ute ko kutubatse arakajoke arakajoke nabonye Anamwe gutya kumbuga nkoranyambaga ngo mugabo yari yaranditseho umugore we ngo Karisa No umukobwa yaryaga hanze yandikaho ngo Karisti so ubwo rero Karisti abona hamaga inshuro nyinshi ariko umugabo agiye muri dusha agiye kubona abona ka SMS kudutima arabacyamaye umugabo wanjye asigaye ari umutinganyi acekinze neza bimutera amatsiko hamagara ya namba yekumva yumva ngo ni cyuki aravuga ibintu birakaza aravuga ati reka nanjye nihamagare ndebe uko yanjye agiye kuzanga yitwa Karisa lockdown rero hari abantu yagiye ibihira abantu ya Saidi abantu ya Saidi benshi bimuri urushaho bamenye aho bahagaze hari abantu ya Saidi ya Jacobi bura nuko abantu yasenyeye Nibyo waye ubwo ntago rwari rukomeye. Wewe n'umuntu rwo rwa rwo gusenyi rwose. Nukuri. Kuko ubundi ntago rwo ruzakomera iki cyose agifite Karisa na Karisti kandi boherezanye udutima. N'umutinganyi se eba byarabya. Eh hanyuma iki kibazo yakimenya. Kalifani arimo kujya. Kalifani ni mukuru. Sorry. Iyo story yaje cyari full story cyangwa wakuye hiyo icyo gitekerezo. Kandi ni ishumi yanjye. Afite umugore ari nini gaje bita Kimbini ziyada. Eba ndayete ibi shira umwana mago hari ukuntu najyaga mbasura nkabona uko babanye n'abatambukanye byiganda avuga reka mbaremere iyo ndirimbo rero nibo nayituye anyway ibashimishe kabisa reka tukarebe duhite tuza twikuta cyane dore ko ari Kalfane akarimbo wakise sinzahagarara reka tukarebe cyane duhite tugaruka natwe ntabwo tuzahagarara kubaye ibyishimo kuri BTN TV the place the show ana ibere yo akosha Jacobina usuzahagarara sibyo sinzahagarara babara numara kubyinjiramo ibintu by'urugo ntuzabivemo gutyo nyene bibira mpamba amina ase blaze buri agana rubavagirara njewe si gende ubatse nabivuge gende ubatse bisubura bona gahonda ni afe fresh cyane ariko njewe n'undi nago bambonye muri lokalo ahubwo sinzahagarara jese nahagarikwa n'iki ko njewe na shitare ahubwo namaje kwibabaza imeta mani yaransize kuri nyine sinajua okay Kalfane ninde wakoze ni Aizo numvishe Aizo pro video ninde wakoze video yakozwe na Gabin Timiris director wankore nubundi ibaruwa yego n'indirimbo bituko naje so ndatekereza rero iki gikorwa cyo Gabin thank you monerawo no gushimira nuwanyambitse muri video uwanyambitse bamwita Bernard afite shop Rita Bernard shop so yaranyambitse ni nawe wambitse Josh ariko twambitswe n'abantu babiri yego Josh nawe yari yazanye umujama we bita Moda yego nabonera no gushimira no my location murere ninde wagukoze mu mutwe kugira ngo bose tubavuge bamwita ibintu tubikorere rimwe tujye tubirangiriza rimwe bamwita tonto ewana ni kimironko kabisa ura mutipe nawe mbonye ari ikibazo rwose ewana hari umude mwanya cyarambye ati nimuntaje ati bana nago narinzi ko wakwikoraho rikakatu Kalfa
igihangano nk'iki cyiza cyo twemeye ariko se Kalfan ubu kugeza ubu yego ntuzahagarara ariko se umukunzi bimeze gute bro njyewe nta mukunzi pe mfite right now ndaho singa ndisachi ugusachinga sinzi Jacobine numubona Jacobine wenda ariyiriza nk'iminsi ibiri numubona ntuzahagarara wenda Imana nyine kugira ubuntu tu wenda na Jacobine turakomeza tumusengere akurebe mu gitabo cy'impuhwe byacamo nawe turakomeza tumusengere turakomeza ese byaje gucyamo ashaka kumenya ikintu yesa kuvuga ho Jacobine kubaza Imana ati turebe icy'umwuka kuvuga kabisa katukushimire ariko nubundi turasigamo na kano karirimbo by'umwihariko ariko nako ndi bugende kabisa nashime no muntu wa my location ni kuri Muhazi Water Sport niko bahita ku Rwesero ariko byumwe ariko bamwita Kagabo Jean Damascene respect dari kabisa arasa neza cyane ni ibintu eh ubundi baba bafashe bafasha abahanzi ino ririmbo nijya guhatana muri Wasafi bavuge ati no location ubundi mwayize gute esani mu gihugu cyanyu cyamwagiye Madagascar eh batangiye kwibaza natembera u Rwanda izatera imbere ikibazo kindi wenda gihari muzatubarize nje ni devoir mbahaye nkuko mwambiye ngo hari ibintu nyandirimba bigajya kubera icyo abanyarwanda bimana location kandi biri mu bintu bi promotinga kandi bi marketinga ahantu visit Rwanda ubundi mbere yuko wenda tujya kureba hanze natwe abahanze twabikora uduhaye mugiye muduha ama location ameze neza twayakoreramo ku buryo byakora ko ari ikintu kimwe cyihutisha iterambere ryacu ari nk'ubu nk'abantu batazi muri Nyungwe babibona mu mafoto ariko twebwe twagiye ngo muri video muri zira hotel zihari tukifotorezamo tugakora ama video atekereza mwigeze mubisaba bro ibyo bintu mwigeze mubisaba biragoranye cyane uzabibaza abantu oya Kalfan uzimpamvu ugiye mpamvuga gucyo RDB ishinzwe iterambere rya ry'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange muramutse mwanditse musaba wenda ahubwo mwabanza mugasaba tukabona koko babibangiye ko mwakorera aho hantu ariko hari n'ahantu haba wigeze gusaba ahantu kabisa uburizwamo neza njya no warugiye gukora kare karirimbo bro munumva ikintu wese ubaba indirimbo bita ari byiringiro byesho yego eh kandi ubwo ari byiringiro byesho nagombaga kwerekanamo iterambere ry'u Rwanda aho rigeze nyine mpamvuga ibyahise naho tugeze ubu yego enda bona ari byiringiro byesho heza cyane mwoka byaramwe Kalfan ndetse na Blaise na Jacobine na DJ Colombe turabasabye mwoka byaramwe abayobozi rwose mutange location abasore bacu bakora umuziki mwiza rega eh ujibona muri Wasafi arantu bakora nge nkibaza niba ari muri Tanzania ya no mu Rwanda se nahari harabambaje se mwagiye muri Tanzania nzima ariko ni mu Rwanda ahirya rwose kukureba urareba ugasanga Bruce Melody na Kagame Mr Kagame bagiye muri Tanzania ariko location bakoresheje si nziza nk'iyo tumaze kubona nona bigaragaza ko tubishatse byaba byiza n'ubundi kandi wacu biherano wacu abazi gushaka location abashinzwe kuzitanga bakumvika ndatekereza turasora kandi kindi dufite aho tubarizwa mu ikembe ndibuka nigeze no kwandikira abatwisenge baraba miretre ngo nyijyane mbona biri kunwara igihe kandi mbona n'igihe nihaye ntago biri guhura so mita mbireka nkoramenye ndirimbo kabisa birumvikana ngira ngo ubusabe burya turi imbere y'abanyarwanda baba babyumvishe ni ikintu cyiza cyane kwivugira burya umuhanzi nyine ni uwivugira agatanga feelings z'uko zimeze Kalfan ibihe byiza rero ndizera ko nubundi bihangano bishya uzabitugezaho murakoza cyane Blaise na Jacobine ikintu kimwe nanjye numva navuga right now mujye kuri YouTube icyo nanjye nitwa Kalfan Govinda official usubscribing anyway nama like nama comment biremewe kuko ni mwebwe dukorera ikindi kintu kimwe navuga no kuri Instagram nitwa Kalfan Govinda I love you. All right, bless up reka tubonane ku munsi wa kwa kane same time same place nta gihindutse nyine imana ikidutije ubuzima kabisa Colombe bless up bro bye bye we love you.